ndashaka gusubiza abanyamasezerano. Ni munyamasezerano niba ufite umwana Imana iramuguhana n'ibindi byose uko roho nziza itura mu mubiri muzima. Niba umubiri muzima unyemeza gukunda umwana, ngomba kwihanganira ingeso z'umwana nkanihanganira n'ingeso za papa we. No mu buryo bw'umwuka Imana ishaka iki? Bibiliya yavuze ngo ufite uwo mwana ni ufite ubugingo. Hano hepfo kuri Yohana wa 2:1 akavuga ngo umuntu wese urengaho ntagume mu bya Kristo yigishije ntafite Imana. Arinje kukubwira ngo wakunze wihanganiye ingeso z'umwana, ihanganire n'ingeso z'uwaguteye inda. Mu yandi magambo mu mwuka, niba ufite umwana ukihanganira ingeso ze, ihanganire n'izase, kuko Imana irahari. Komeza urugendo wihangane, mwisi ntambara ntizizabura, ariko ndakwifuriza gutunga Yesu mu buzima bwawe. Mu kunywa urumogi, mu busambanyi, mu myuka mibi, mu madivorce, izinda zose uzigarure mwami. Bongere batwite, bongere basame bushasha, mwongere muhure, bongere bagira ubuzima busa. Turasengeye n'abatwite umagifite umwana, baha imbaraga zo kurinda umwana, ubaha ubwenge bwo kurinda umwana. Kurikirana umwana kuva ku kwezi kwa mbere kugera ku mezi 9. Uyu mwana mvuga ni nagakiza twahawe na Yesu. Mu yandi magambo wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza. Haleluya! Mu bugingo bwe afite uyu mwana, Mwuka Wera nibwo akubwira ngo ntabwo wemerewe kwambara birebire, ntabwo wemerewe kwambara ibikugundiriye utwite uyu mwana, ahubwo wambara mariniyeri. Uyu mwana hari igihe agutegeka kubwira papa we ati papa ndumva nkeneye akayawurute tisereri, nkumva nkeneye akantu keza, nkumva nkeneye agapome, agafiriti, nkumva nkeneye utuntu dutandukanye. Ndi ku ntego ivuga ngo amategeko n'amabwiriza by'umwana birakurikizwa. Reka mbashimire mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo ko tubana hano kuri MUKALIBIYA Evangeliste MUKALIBIYA. Hano tuwakorera umurimo w'Imana ugiye utandukanye. Ubushize twari turi mu kiganiro kivuga ubwiza bw'Imana. Abagikurikiranye tubasabira umugisha. Niba warakoze subscribe tukusabira umugisha mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ariko nawe niba utarayikora ukabonye link nyabona kanda kuri subscribe, burya ubudufashe kuvuga ivuga butumwa ndetse rikomeye cyane. Reka rero uyu munsi wa none dusuza abantu bari burengerazuba, burasirazuba, amajyepfo n'amajyaruguru mu mujyi wa Kigali ntara ya 6 y'aba diaspora. Bantu mudukurikira mukadana dukurikirana burya inyuma ya kamera. Imana ibaha umugisha kandi bishimire. Iyo mvuze gukurikirana inyuma ya kamera nta kindi no kumenya ngo mbese MUKALIBIYA ko yambaye gutya, ko yambaye umutuku mu hagati akambaramo umuhondo, byaturutse mu maboko yanyu. Umusizi yigeze kuvuga ati mumpe ikiganza. Abantu bagira ngo nyine no kumusuhuza, ariko buryo usuhuje umuntu neza nuko umumenyera aho agurira imyenda. Ese imyenda agura ngahe? Ese ko abari mu ivuga butumwa biba byagenze gute kugira ngo ahuze ivuga butumwa no kujya gushopinga imyenda? Giye buramba mbakopeje akantu amavuta wemero yabivamo muri make. Imana amahoro ibaho umugisha kandi bishimire. Reka tumwakire mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, nuko atugeze ijambo ry'Imana anabasuhuze ababwira amazi iminsi. Buri gihe cyose niko mvuga ntamazi iminsi hehe, nanjye aba yankwebye ndamureze kuri kamera. Muraho neza mubyeyi? Muraho neza. Yesu nashimye. Yesu nahabwa icyubahiro. Haleluya, haleluya. Ndanezerewe kandi ndabakunda abantu bose tubana kuri Eva MUKALIBIYA aho muri hose. Imana y'amahoro ibahe umugisha. Ndanezerewe rero uyu munsi ngiriye umugisha wuko tuganira ijambo ry'Imana. Yararimo ambaza ngo mbaze iminsi hehe, ngewe iteka ryose ndimo ndatashya inkwizi bishyitsi kugira ngo ntangire mvumbike. N'ubundi nsanzwe mvumbika, ariko noneho ubuho ntabwo bisanzwe. Uyu mwaka nuwo gutashya, ndi kuwushakirira uburyo rero mu gutashya inkwi nyinshi nkazegeranya nkazirundarunda. Hanyuma uyu munsi nabateguriye ijambo ry'Imana rifite intego ivuga ngo amategeko n'amabwiriza by'umwana birakurikizwa. Turasoma mu gitabo cya Yohana wa mbere
ni igice cya kabiri umurongo wa 15 ni ijambo twese tuzi havuga ngo ufite uwo mwana ni ufite ubwo bugingo, naho udafite umwana nta bugingo afite. Reka dusenga Imana. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, amina. Ubwami bwawe nibuze, icyo ushaka ni kibe munsi nkuko kiba no mu ijuru, amina. Nyemerera cyane izina ryawe ryamamare mu mahanga yose, kandi ukunze izina ryawe abakunze n'ijambo ryawe, akanakunda n'uwo watumye ari we Yesu Kristo w'i Nazareti. Natwe turi mu mwuga yadusigiye, aravuga ngo nimunyizera muzakora ibiruta ho ibyo nkora. Sengeye umuntu wese ngo umukurikirane, kuko Mana iyo ukurikiranye umuntu wese agira ubuzima buzima, uwo ukurikiranye agira amateka mashya, uwo ukurikiranye yunguka ubwenge, uwo ukurikiranye ikiganza cyawe kimubera cyiza. Ndasenze kugira ngo buri wese umuhe umugisha muri uyu mwaka kandi umukurikirane mu izina rya Yesu, amina. Twasomye ijambo ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo, naho udafite umwana nta bugingo afite. Ndagira ngo nkubwire ngo mu minsi ishize nari maze igihe nwite amezi 9 nwite. Hari uburyo kingitangira ngisama inda, numvaga mfite isereri, nkumva nkeneye akantu keza, nkumva nkeneye agapome, agafiriti, nkumva nkeneye utuntu dutandukanye. Ndi ku ntego ivuga ngo amategeko n'amabwiriza by'umwana birakurikizwa. Umubyeyi wese utwite, cyane cyane ndabwira ababyeyi kugira ngo babyumve cyane, abagabo bo murabizi ibyo mukunda gusabwa. Mwene data nshuti y'umusaraba, iri jambo ryanditse muri Yohana wa mbere 2:15, n'ubundi kandi iri jambo turarisanga muri Yohana 3 mu butumwa bwiza noneho 3:16. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo yatanze umwana wayo w'ikinege, aleluya, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ngahubwo ahabwe ubugingo bugira gute buhora. Nanjye ndimo mu bizeye uyu mwana, ndimo mu bakunze uyu mwana. Hanyuma by'akarusho rero ni ku rugero ndi gutanga rw'umubyeyi utwite. Iyo twite umwana cyane cyane ugira ibintu, hari ingeso uyu mwana tumugira. Uyu mwana agira ati aguteza ingeso yo kwambara ibitagufata. Uyu mwana aguteza ingeso zo kurya urobanuye. Uyu mwana hari ibiryo atuma uhugwa. Uyu mwana hari imyambaro atuma ureka. Uyu mwana hari inkweto atuma ureka. Uyu mwana hari inyorosho y'indebo. Mana ishimwe. Uyu mwana iyo mufite ugira ibyishimo. Iyo ufite umubabaro, n'uyu mwana avuka afite iki? Umubabaro. Bibiliya yatubwiye ngo ufite uwo mwana, uyu mwana mvuga ni nagakiza twahawe na Yesu. Mu yandi magambo, wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, haleluya, mu bugingo bwe afite uyu mwana. Mwuka wera nibwo akubwira ngo ntabwo wemerewe kwambara birebire, ntabwo wemerewe kwambara ibikugundiriye utwite uyu mwana, ahubwo wambara mariniyeri. Uyu mwana hari igihe agutegeka kubwira papa we ati papa, ndumva nkeneye akayawurute ko kwa Nyirangarama. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Iyo mubyeyi atwite umwana, biba ngombwa ko abwira umutware we ngo ndumva nifuza ji, ndumva nifuza gafi, sheri ndumva nifuza akavange karimo n'isambaza z'inyuma y'ishamba. Uyu mwana aragutegeka. Imana ishimwe. Uyu mwana hari igihe akubwira ngo nkeneye ko uyu munsi njya koga mu gapisine kahariya Kimironko. Uyu mwana hari ibyo gusaba. Mu yandi magambo, ingeso z'uyu mwana utwite ziri kugutegeka iki?
Imana ituganze cyane. Bene data nshuti z'umusaraba, muri Yohana wa 2:9 hari amagambo avuga ngo umuntu wese urengaho ntagume mu byo Kristo yigishije ntafite Imana. Haleluya. Ngo naho uguma mu byo yigishije ni ufite data wa twese n'umwana we. Imana ishimwe. Igihe cyose ubaye umwuka wera akubwiye ngo akira gakiza, uba wakiriye umwana. Haleluya. Uba wakiriye umwana mama, uba wakiriye umwana. Uyu mwana rero niba umufite uzubahiriza ingeso ze. Amategeko y'umwana arakubwira ngo sindi buryame uyu munsi ndarara nicaye. Haleluya. Amategeko y'umwana iyo avuze ngo nusenga iminsi 2 ugomba kuyisenga. Amategeko y'umwana iyo avuze ngo niwiyiriza ugomba kwiyiriza. Amategeko y'umwana iyo avuze ngo genda ku musozi ujyayo. Amategeko y'umwana iyo avuze ngo ndumva nshaka kunywa iki urakinywa. Amategeko y'umwana iyo avuze ngo ndumva nshaka kurya iki urarya iki. Ndagira ngo nkubaze ngo mbese amategeko n'amabwiriza by'umwana uri muri wowe, haleluya, birakurikizwa? Imana idutabare cyane, Imana itugirire neza. Ndagira ngo nkubwire ngo umuntu wese urengaho ntagume mu bya Kristo. Niba utari mu bya Kristo ntabwo uri n'umuntu w'Imana. Kugira ngo ube umuntu w'Imana nuko wubahiriza amategeko y'iki y'umwana. Mu minsi ishize ntwite nibwo numvise nshatse kurya agafi. Mbwira umutware ni sheri ndumva nshaka agafi. Iyo ufite umwana urateta. Imana ishimwe. Iyo ufite umwana urateta ntibazakubeshye. Iyo ufite umwana uraguka mu buryo bw'imibereho. Iyo ufite umwana umererwa neza. Mu rwandiko rw'Abaroma 8:32 haravuze ngo mbese ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese ngo izaburite kumuduhana n'ibindi byose. Ndashaka gusubiza abanyamasezerano. Ni munyamasezerano niba ufite umwana Imana iramuguhana n'ibindi byose. Imana ishimwe. Niba ufite umwana haraza n'ibindi byose. Umuntu ufite umwana ni urakora ubukwe muri ibi bihe dusohoyemo guhera muri uyu mwaka twicayemo. Umuntu ufite umwana ni uzabona ubugingo. Imana ishimwe. Kuko ari nabwo bufite agaciro kuruta ibindi byose. Ufite uyu mwana ni uzabona ijuru. Ufite uyu mwana ni uzatunga munsi no mu ijuru byose icyarimwe. Mu yandi magambo azagira ubuzima bw'isi anagira n'ubuzima bw'ijuru. Mu isi y'umwuka no mu isi y'umubiri harabaho umuntu ufite iki? Umwana. Haleluya. Reka nkubwire mwene data wowe unkurikiye, uyu mwana nukuvuga ngo iyo mutwite ndakamukoresha akantu gakunda kuza kuvuga ngo iseseme. Uyu mwana hari igihe isesemiza ugahita wumva amacande yuzuye akanwa. Ntabwo bigombera uhita ucira aho ngaho. Imana ishimwe. Mu buryo bw'umwuka umuntu wagize isesemi kubera umwana, umuntu wagize iseseme kubera uyu mwana, nuko uwo mwana uri muri wowe hari ibyo wari adashaka, hari ibyo wavuze, hari ibyo watekereje, hari ibyo wagendeyemo adashaka. Iteka n'iteka iyo uriye ibiryo umwana adashaka ugira iseseme, uraruka. Niyo mpamvu umuntu ufite umwana ntago bigombera ko iyi seseme ajya gucira Nyabugogo kandi ari Gitarama, ahubwo hafi aho ngaho niho ahita acira. Hari ibyo rero umwana gutegeka gucira ukanga kubicira. Cira hakiri kare umwana ataramererwa nabi mu nda. Cira hakiri kare umwana ataragubwa nabi. Imana idutabare cyane. Narimvuze ngo amategeko n'amabwiriza by'umwana birakurikizwa. Reka nongera aka kantu kavuga ngo mbese niba umwana ukunze ingeso z'umwana kubera iki izuwa guteye iyo ndawe utazubahiriza?
ni gute wakumva reka ngaruke mu buryo bw'umubiri kangaruke mu buryo bw'umubiri bw'ababyeyi dutwita ni gute navuga ngo nkunze umwana nabyaye nkamukikira nkanga papa wiwe shiraho akabazo witekerezeho ni gute wavuga ati iyi mwana wa ndata ndagukunda uyu mwana yavuye he babyeyi uyu mwana yavuye he bakobwa uyu mwana yavuye he bapapa basore torero ry'Imana uyu mwana yavuye kuri se none se ndabasha ndihanganira ingeso z'umwana nanirwa no kwihanganira ingeso za se ni ikibazo niyo mpamvu nkunda kubwira abantu ngunda kukagarukaho mwitondere gutandukana mwitondere divorce kuko umwana niba waramubyaye ntago uzakunda umwana ngo wange se waguteye inda niba ubasha kwihanganira ingeso z'umwana ugomba no kwihanganira ingeso za papa we mani tugirire neza cyane reka mbabwire iki ni igihe tugomba gukanda ibisebe tutitaye kwa bene byo tukavuga ukuri nk'uko kuri mu mutima w'Imana tukamenya ikiri mu nda y'Imana ikiri mu nda y'Imana rero ni iki ni icyuko ingeso z'umwana mu gihe wazihanganiye wihanganira n'ingeso za se aho narindi mu mubiri kandi uburyo bw'umubiri n'uburyo bw'umwuka buruzuzanya reka nze mu mwuka rero kuko roho nziza itura mu mubiri muzima niba umubiri muzima unyemeza gukunda umwana ngomba kwihanganira ingeso z'umwana nkanihanganira n'ingeso za papa we no mu buryo bw'umwuka Imana ishaka iki Bibiliya yavuze ngo ufite uwo mwana ni ufite ubugingo hano hepfo kuri Yohana wa 2:1 akavuga ngo umuntu wese urengaho ntagume mu bya Kristo yigishije ntafite Imana ni data Kristo ni umwana ni gute uravuga ngo ukunda umwana ukanga ise mu yandi magambo mu buryo bw'umubiri niba wakunze ingeso z'umwana ukanga ingeso zase ugakora divorce mu yandi magambo uba wanze Imana mani dutabare cyane uba wanze Imana wanze papa w'umwana wanze Imana ukunze umwana ukunze na se Imana itugirire neza cyane iyi nyigisho yo nzayigarukaho atari igihe kivuga butumwa atari igihe kibwiriza ndagira ngo nkubwire ngo iyo ukunda umwana imuguhana n'ibindi byose hari abantu nshaka kuvugana nabo ndashaka kuvugana n'umuntu utarakira umwana muri we mu yandi magambo utarakira umwana muri we umwana Imana yaduhaye natangiye mvuga muri Yohana 3 mu butumwa bwiza bwa Yesu 16 yatanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka hari abantu batarakira umwana kabiri hari abantu inda zahirimye hari abantu umwana yahirimye gatatu hari abantu umwana yavuyemo mu buryo bw'umubiri hari umuntu butarasama kabiri hari umuntu inda yavuyemo gatatu hari umuntu inda yahirimye uyu muntu inda yahirimye babonye atwita bategereza ko inavamo barabura ariko baravuga tuko bisa kose inda yarahirimye ndashaka gusengana n'umuntu utarakira umwana mu yandi magambo Kristo yinjire muri wowe Kristo yinjiye muri wowe na mwuka wera baba bari kumwe ntabwo Kristo yinjira ngo mwuka wera sigare oya Kristo na mwuka bari kumwe Imana ishimwe kandi umuntu wese inda yahirimye inda yawe yahirimiye herero inda yawe ishobora kuba yarahirimiye mu busambanyi mu bubeshi mu butukanyi mu bujura mu mashyari ubweskoro kubeshya inda yawe yahirimiye mu kujajinga abantu b'Imana abakozi b'Imana inda yawe yahirimiye mu gusebanya babonye wari umunyamwuka wari utwituye umwana ariko babura amaherezo yo kuvuka k'umwana Imana ishimwe icyiciro cya 4 n'abantu bafite umwana batwite igihe kirekire bategereje ko uyu mwana avuka Bibiliya mu Baroma yatubwiye 8:32 ngo mbese ubwo itimanye umwana wayo izaburite twebwe
twebwe izaburite kumuduhana n'ibindi byose. Mu yandi magambo, bantu mugifite gutwita igihe kirekire, urasabwa kuguma ku murongo kuko Imana ije kumuguhana n'ibindi byose. Ufite uyu mwana iramumuhana n'ubugingo, iramumuhana n'imibereho, iramumuhana n'ubuzima, iramumuhana no gutera imbere. Umva nkubwire wowe, inda yavuyemo kubera iki? Wari utwita umwana vamo. Umwana yavuyemo kubera kurangara. Iyo uhawe umwana ukarangara, niwubahiriza amategeko n'amabwiriza. Mu yandi magambo, ingeso z'uyu mwana ntuzihagararemo indivamo. Niba kubwiye ngo ndashaka yawuruta akayibura, niba kubwiye ngo ndashaka kaji akakabura, niba kubwiye ngo ndashaka kugikanyarira ntujyeyo, kubwiye ngo ndashaka ko umfashiriza abakanaka ntubafashe, iyi ndizavamo. Hanyuma cunga ndakwinginze, ndaguhendahenze, utekereze ngo umwana wanjye natwise ese aracyandimo cyangwa niki cyatumye ntamutwita? Niki gituma ntatwita? Niki cyatuma ntakira Yesu? Niki gituma ntakira umwuka wera? Ese ko nakiriye Yesu abantu bakabibona bikagaragarira amaso y'abantu, Yesu nakiriye kuki batakimumbonamo? Iyi nda yarahirimye. Hanyuma ko nakiriye Yesu bakantu bakamumbonamo, Yesu nkajya mu busambanyi, iyi nda yavuyemo. Yesu wari ufite yavuyemo kubera ibyaha, kubera ubugome, ubugambanyi, ishyari, inzika, kutitondera no kutubahiriza amategeko y'abagukuriye. Arega nabukuriye ugomba kubaha amategeko yabo. Narinje kukubwira ngo amategeko n'amabwiriza by'umwana birakurikizwa. Narinje kukubwira ngo wakunze wihanganiye ingeso z'umwana, ihanganire n'ingeso z'uwaguteye inda. Mu yandi magambo, mu mwuka, niba ufite umwana ukihanganira ingeso ze, ihanganire n'izase kuko Imana irahari. Komeza urugendo wihangane, mu isi ntambara ntizizabura, ariko ndakwifuriza gutunga Yesu mu buzima bwawe, Imana kuko yamuguhanye n'ibindi byose. Shalom. Reka dusenge Imana. Data, mu izina rya Yesu, ijambo ryawe ni ubuzima, ijambo ryawe ni imibereho, ijambo ryawe ni indorerwamo umuntu yireberamo akamenya uko asa, agakiranuka. Ijambo ryawe rirahindura, ijambo ryawe ryegeza umuntu imbere mu buryo bw'umwuka, ijambo ryawe rirarema ibitariho bikaremeka. Hari abantu batari bwakira umwana, aka kanya ndabasengeye kugira ngo nibamara kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, binjiye mu kidendezi bateye intambwe imwe gusa, bavuga ngo ufite uyu mwana niwe ufite ubugingo, aba bantu bazabona ubugingo buhoraho. Hari abantu umwana yahirimye, ongera ubatwitishe, ongera ubaha amahirwe yo kugira ngo iyi ndisi imbere yongere igaragare. Aho umwana yahirimiye tumukuje yo mu izina ry'imbabazi ry'Imana yacu. Imana ishimwe. Hari abantu inda zavuyemo, Uwiteka, ziviramo mu businzi, mu kunywa inzoga, mu kunywa urumogi, mu busambanyi, mu myuka mibi, mu madivorce. Izi nda zose uzigarure mwami, bongere batwite, bongere basame bushyashya, mwongere muhure, bongere bagire ubuzima busa. Turasengeye n'abatwite umagifite umwana, baha imbaraga zo kurinda umwana, ubaha ubwenge bwo kurinda umwana. Kurikirana umwana kuva ku kwezi kwa mbere kugera ku mezi 9, ukurikirana umwana. Twebwe amezi 9 ni ukugaruka ku mwami aje gutwara umugeni by'ukuri. Ndagushimiye Mana kuko ijambo ryawe ari ubuzima, kandi mwami ijambo ryawe ni Kristo niwe jambo. Yinjiye muri twebwe ibintu birahinduka. Reka ushyigwe hejuru, n'abumvise ijambo ryawe bahindurwe naryo mu izina rya Yesu. Amen.